reka turiwe mu gihugu cy'ubutariyane benjamin etanyahu akigerayo ukuntu byamugendekeye burya amakuru twaje kumenya ni uko abasirikare bo muri israel baje guporoteja uyu mugabo benjamin etanyahu bakamushakira akajugujugu ikamutwara mpaka kumukura mu rugo rwe mupaka ikamugeza ku kibuga cy'indege yagombaga kujya gutegeraho niko byamugendekeye rero kugira ngo abashe kuva muri kino gihugu dore ko yagombaga kujya muri mu butariyane mu nama yihutirwaga kandi agomba kuyizamo ndagusuhuje nanone ngo waye ikaze kuri rwanda bapalazi tv ni vili frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwamaze kuhagera aho ni sawa noneho rero gerageza usharinga ayo makuru agere ku nshuti zawe zose ndetse n'imiryango n'abavandimwe bose babasha kujya bakurikirana amakuru yacu kuko ni twebwe bityo ikintu cyitwa amakuru tukayakugezaho tuyizeye ko ari amakuru aba atariho ivumbi kandi aba yizewe gatanu kuri gatanu niba bamaze kubikora ntihuse cyane nkujyanye mu gihugu cy'ubutariyane reka turebe mu gihugu cy'ubutariyane benjamin etanyahu akigerayo ukuntu byamugendekeye burya amakuru twaje kumenya ni uko abasirikare bo muri israel baje guporoteja uyu mugabo benjamin etanyahu bakamushakira akajugujugu mutwara mpaka kumukura mu rugo rwe mpaka ikamugeza ku kibuga cy'indege yagombaga kujya gutegeraho niko byamugendekeye rero kugirango abashe kuva muri kino gihugu deko yagombaga kujya muri mu nama yihutirwag kandi agomba kuyizamo rero nyuma yuko bamujyanye bakamugeza mu gihugu bakamugeza ku kibuga cy'indege none hagahita afata indege akerekeza mu butaliyani ntega amatwi wumve ibintu byamubayeho bamaze mu butariyane nyuma y'uko uyu mugabo benjamin etanyahu ageze mu gihugu cya cy'ubutariyane bamaze kwicara ndetse mu nama hari hari abantu benshi hari abategetsi benshi bagombaga kwitabira iyi nama ariko benjamin etanyahu ambasaderi ya israel yari yamushakiye umuntu ugomba kuza kumusobanurira igitariyane kuko ntabwo yajyaga kucyumva neza uyu ni umugore witwa uyu ni umugore witwa olga opadeha uyu nguyu olga opadeha niwe wagombaga kuza gusemurira umugabo witwa netanyahu ibyo bari kuvuga mu rurimi rw'igitariyane abandi bategetse yumva rero ibyamubayeho netanyahu yari yamaze kwicara ndetse urabyumva ambasaderi ambasade bateguye uza kumusemurira ni uko ariko byaje kugenda uyu mugore agikubita amaso benjamin netanyahu bivuze ati eeehati ntabwo nshobora gusemurira uyu mugabo n'ibintu arimo arakorera bayisrael ati ntabwo nshobora rwose tekereza niwe muntu bari bagennye uyu mugore aravuga ati ndetse nshobora gusemurira umuntu w'umugome atu yunguyu na poutine atu yunguyu na Putine bari mu bantu bari mu bantu umuryango wanjye wanga cyane bitewe n'ubugome bagira bwo kugenda bica abantu babagabaho ibitero atu yunguyu nawe yazengereje abapapa Palestina ikindi cya kabiri no mu gihugu cye hari imyigaragambyo bari kumusaba kugira ngo yumvikane nabo ndetse yo guhindagura amategeko byose arabikora nibwo bamubajije bati se ibyo birakurebaho iki niba yari umutegetsi twaguhaye amafaranga yo kuza gusemurira perezida wacu ikibazo kiri hehe uyu mugore uyu mugore olga yaravuze ati ntabwo ujye we gusemurira abantu bagome bagume ntabwo ushobora ikintu cyaje byaje gukoza isoni cyane uyu mugabo benjamin etanyahu abonye umuntu wari umusemuzi we bari bamushakiye yanze kumwegera rwose ngo aze kugira byibuze n'ibyo yamusemurira nibwo habaye ikintu kimeze nko kuba mbega nko guhagarikamo gato ku nama bagerageza gushaka uwundi musemuzi nyuma baza kumubona ariko uyu nguyu olga yarabyanze ndetse atanga n'impamvu avuga ko n'abana be bari bamubujije bamubwiye nu ntazigerajya gusemurira netanyahu ngo kuko ni umugome nka vuladimir putine ngo ntabwo bakwiye kuba rwose banakwicara mu bantu ngo bagere n'ijambo bashobora kuvuga uyu uyu mudamu rero nawe rwose yaravuze ati nakabaye nashaka gukorera amafaranga kandi nyakeneye ariko yo ndayanze abwira ambasade ya isirayeli ati ahubwo mubwira amafaranga mwari mwampayi mu nyibutse noneho nyabasubize njyewe ntabwo nshobora gusemurira umuntu nk'uyu nta nubwo nakwicarana nawe ngo ndimo ndamusemurira ibyo barimo baravuga atire karekare kareka nibwo benjamin etanyahu yatamawe gutyo abandi barimo bamureba ndetse abura ukuntu abigenza muri make nacyo cyari igisebe kindi ukubona umuntu yisubira kwanga gusemurira perezida akavuga tuyu umuntu ni umugome ntabwo ujye nshobora kuba hari ikintu nakwicarana nawe ngo umubwire cyangwa ngo umusemurire buriya mu buryo bwo kureba muri diporomasiye uba uriho isi aho ngaho rwose uhatereye amanota bitewe n'umuntu nk'uwo w'umusemuzi kuba yashobora gutinyuka akavuga amabi ukora akavuga yuko atashobora no kukwegera ibi ngibi byahise byandikwa n'ibinyamakuru byinshi cyane bavuga yuko umudamu witwa olga yanze gusemurira ira benjamini netanyahu ngo kubera ubugome bwe no kugenda aho rgaba ibitero muri palestine no kuvuga ngo ibintu isirayeli ikora byose aho igiye cyangwa se ubu nguba abadipolomati bayo aho bagiye mbese usanga ikicyasha kigenda kibakurikira ndakubwiza ukuri no mu bihe bizaza muzajya mubona na Vladimir Putin nawe nk'ibingibi bagenda babimukurikiza bamwita umugome ngo ni umugome ntabwo twashobora kumwakira nk'uko uyu nguyu nawe barimo baramucucura na nanone mwibuke ambasaderi ngwa israel mu muryango wa wa african union nk'uko ukuntu bamusohoye iyo nkuru nk'urunara ibahaye bamwirukankana nabi rwose mu buryo bwamukojeje n'isoni bituruka n'ubwo ahita ahamagara itara ababwira yuko bamwirukanye israel irasara ihita ibishinja south africa ndetse na Iran ko aribo bari bari muri uyu mupangu wo kwirukana umudiporomante wabo mu nama ya african union rero no kugeza ubu rero na leta nawe birimo birasa n'ibigenda bimukurikira kubera ko ibyo agenda akora cyangwa se ibyo bamuziho nibyo birimo kugenda abigiramo ingaruka reba nko kuva muri israel agiye ku kibuga cy'indege cyo hafi bakimwirukanyeho noneho abarinda bamutegera coppa ajya gutegera ku kindi kiri mu birometero mirongo itatu na bitanu uvuye taravive niho bamujyanye kujya gutega indege nyuma y'uko abaturage bari bamumereye nabi bamubujije kugira ngo ntanagende ngo abaretse kugira ngo abanze kemura ibibazo biri muri israel ngaho nguko rero murumva ariko uku aho isi igeze isi igeze ahantu habi wabyanga wabyemera twebwe tuzajya tubatarira amakuru tuyabazanire noneho ubundi abantu bose buri uwo ushaka wese ajye yigumira kuri paparazi tumwihera icyitwa amakuru kuko ntabwo tugira aho tuyabugamira habe na gato uko tuyabonye niko tuyakuzanira burambaramba reka twihute turasubira mu kanya niba wenda hari gatanu kuri gatanu reka nkomeze mbahigira amakuru kuko ni ka kazi niyemeje kandi ngomba gukora buri kanya buri kanya ni uku nguko gutamara kwa benjamin etanyahu n'ikimwaro cyinshi byamubayeho mu butaliyane uwiteka akomeza guhezagire agire